Satanu z'ijoro zo kuri uwa mbere bishyira ku wa kabiri nibwo ibiro bya ministri w'intebe byashyize haba n'ibyemezo bishya by'inama y'abaministri yateranye bavuga ko ngo bigomba guhita bikurikizwa kuri uyu wa kabiri ubaze neza urasanga byatangiye gukurikizwa nyuma y'isaha imwe gusa kuko ariyo yaburaga ngo umunsi urangire twabimenye mu gitondo niho twabimenye naho tuza twaje tutabizi akagombye kuvuga ati guhera ejo Aya majwi wumvise nayo abaturage bari muri gare ya Nyabugogo mu mujyi wa Kigali twahabasanze mu yari bikabahazindukiye ngo batege imodoka bamwe bajya aho baba abandi ngo bagiye gushakisha imibereho Aha ni muri gare ya Nyabugogo nkuko mubibona inyuma yanjye n'impande zanjye hose hari abantu batandukanye abangaba rero mubo twaganiriye batubwiye ko bari bazindutse baje gutega cyangwa se baje mu gukora ingendo nk'ibisanzwe ariko bagera hano bakabwirwa ko ingendo zafunzwe benshi muri bo rero bavuze ko batunguwe n'ibi byemezo by'inama y'abaminisitiri byaraye bifashwe bugacya bikurikizwa bakajya inama bavuga bati iyaba ibyemezo by'inama y'abaminisitiri byafatwaga ariko hagashirwa nk'umagahe hagashirwamo iyo wenda nk'iminsi ibiri cyangwa umunsi umwe wo kugira ngo abantu bitegure batangire wari uri ahantu ahave ajye yagomba kuba kugira ngo hatazagira uwo bigonga inama y'abaminisitiri barayitegura bakavuga ngo nyuma y'iminsi 15 inama izaba bahindura ingamba noneho nkatwe baturage ariko bagakwiye kujya bavuga ati wenda inama y'abaminisitiri yabaye ku itariki enye ku itariki esheshatu ingamba zitatangira kubahirizwa kuko nkatwe tuba turi mu ngendo tuba tuvuga ati n'ubundi ntago nibidufatira mu nzira biratugora wenda nk'umuntu udafite aho kurara ugasanga ni ikibazo twaraye hano twageze hano isaha ya saa 12 tubura imodoka turi kujya mu karere ka Ngoma twabimenye mu gitondo niho twabimenye naho tuza twaje tutabizi ariko ikibazo dufite ni ikinzara nk'ubu uyu mwana rwose yaburaye reba amasaha gageze nk'ubu ngubu nimbi n'abaminisitiri baye akagombye kuvuga ati guhera ejo abafite ingendo bazagende ariko ejo bundi nta ngendo ziraba zigize urumva ibyemezo by'abaminisitiri byongera fatwa muri desomene birabigoye rero aho umuntu aba yaje yiteguye wenda kumara nk'iminsi ibiri naha mubereho biba ari ikibazo aho kuba urumva biba ari ikibazo ntago hari n'abana n'uyu nagendanye urumva ko aba ari ikibazo kubasiga imwe mu miryango itegamiye kuri leta twashatse kuvugisha irimo uharanira uburenganzira bwa muntu ndetse n'uharanira uburenganzira n'iterambere ry'abaturage ntibashatse kugira icyo batangaza kuri ibi byavuzwe n'abaturage ngo bagaragaze uruhande bariho rwabo rw'abaturage cyangwa se banyuranya nabo si ubwa mbere ibyemezo nk'ibi bifashwe bugacya bikurikizwa kuko no mu kwezi kwa gatatu k'umwaka ushize wa 2020 nabwo byatangajwe mu masaha y'umugoroba wo ku wa gatandatu ko abaturage bagomba kuguma mu rugo maze bitegekwa ko guhera saa sita z'ijoro ubwo ni mu ntangiriro z'umunsi ukurikiyeho ku cyumweru bihita byubahirizwa gusa icyo gihe bamwe byarabagoye kubyumva no kubyakira bamwe bamera nk'aho bagwiriwe n'ijuru maze ababuze uko bagira bogoga imisozi n'amaguru basubira iyo bavuye icyakora inama y'abaminisitiri yatangiye ku ya 15 kuza 2020 nabwo yashyizeho ingamba nshya zigamije gukumira ubwiyongere bw'icyorezo cya COVID-19 ariko zimwe muri zo yemeza ko zizatangira kubahizwa nyuma y'icyumweru ibintu bamwe bashingiraho bavuga ko n'ubundi bigiye bikorwa bityo ngo nta byemezo byajya bibera umutwaro kuko ngo n'ikimenyimenyi icyo gihe iyo minsi yagiye gushira buri wese yari amaze kubyitegura dore ko ngo nta n'uwigeze agira urwitwazo rw'uko yatunguwe muri make nuko bimeze icyakora ku bw'amahirwe ndi kubona abashinzwe inzego zishinzwe umutekano n'abandi babishinzwe barimo barabafasha gusa ariko aba bose ngo nabo byatunguye namwe murabyibonera nitwe ejo ni nyina Nsabimana aha ni muri gare ya Nyabugogo